kwa amateka ryoshye kabisa ariko ufaya gukundisha imana uwiteka imana umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose ugakunda mugenzi wawe nk'uko wikunda mfa ibintu birashoboka ya none none sasa niyo mpamvu buriya nko kumva ngo gukoresha imana umutima wose n'ubwenge bwe bwose abarumva ijambo ry'imana be niba ubwabyo hari abo byigira mu butayu hakavuka amadini yo mu butayu amatorero yo mu butayu urayazi ngo amadini mu itorero ryo mu butayu ngo turi idini ryo mu butayu waba dusanga barumagaye ngo bajye gukoresha imana mu mutima wose n'ubwenge bwabo bwose n'imbaraga zabo zose reka mubwire tuhasuhuze nanone tubifuriza amahoro y'Uwiteka nk'uko bisanzwe tuba tumeze neza turi kurabagirana kuko turi abana b'umucyo turi abana b'umucyo niyo mpamvu turi kurabagirana niyo mpamvu tumeze neza aha rero tubasuhuza muri hose tuzi ko amasomo noneho ageze aharyoshye cyane kuko benshi twarakangutse abandi twarahumutse abandi tumaze gusobanukirwa umurongo w'uyu muryango bimeze neza rero bimeze neza twizeye ko rero nyine umwuka wera ari ku kazi ke pasa nyine umwuka kabisa ari gukora akazi mu bantu turi kwakira ubuhamya bwiza bwinshi ariho arakora akazi kandi iki ni igihe cyo gukora ku Uwiteka nk'uko ijambo ryabitubwiye rero Imana iriho irakora yego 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 turashima Imana natwe dusukiye ku bwayo ijambo ry'Imana rikaba ryumvikana kandi ijambo ritanga ubugingo buriya mu by'ukuri Francois urebye inyizo mu mateka y'isi ukareba ibyitwa ibitekerezo byabo byari bizamuka kimwe by'aba filozofi bajye uwo mu isi noneho ibitekerezo by'aba filozofi nibyo byagiye bibyarana za demokarasi zo mu isi hari ibintu bitandukanye byagiye biza bimwe bihakana imana aba filozofi bamwe nka bariya ba breze pascali igihe kikagira bahura n'ibyago bakabona imana bakayigaruka mu bundi bikagira gute ariko usanga ikibazo nyamukuru cyabuze ni iherezo iherezo urabona hari uriya ntuze umufaransa wavuga ngo imana ntibaho Sartre na Jean Paul Sartre Jean Paul Sartre urabona aravuga ngo imana ntibaho ariko agiye gupfa nyamara imana iba doza we yarabuze uriya Blaise Pascal nyine hari aho yageze aravuga ngo sasa rero nimba imana twebwe abakristo kuko yajya bazigeneza imana ya Aburahamu imana ya Isaka imana yande noneho aravuga ati rero twebwe nk'abakristo mubikomeremo kuko nimba imana itabaho tugapfa mu isi tuzatwara abayeho neza kandi nibyo koko uri umukristo w'ukuri uzi ko ubuzima butagira icyaha bwambaye buke nko kw'imana aravuga ati sasa rero mu by'ukuri nidusanga imana itabaho bigira tuzatwara abayeho neza ariko nidusanga iriho tuzahita twinjira mu buzima bw'iteka ryose tunezerewe yuko atari ko mwebwe rero umuntu uzi kutizera icya mbere ubayeho nabi ariko nupfa none uzabaho ati rege urumva ari nk'umufilozofe kandi umufilozofe ni umufizisiye ni umumatematisiye umuhanga yari umuhanga kabisa amateka ye ubona ko nyine n'abagabo bakomeye cyane rero nabivuge ko kumenya ijambo ry'imana ko ufite umutekano w'umwuka uzi neza yuko
uri mu bamurongo Yesu yavuze ngo ariko mwebwe ni muhumure aho njya murahazi ni murahazi ndetse n'inzira murayizi hakuzi kugira ngo Yesu abamize ati muhumure ndetse n'inzira murayizi kuba mwaramenye n'ijye nzira rero umujisi kuba abantu badafite batazi inzira mba nakaga gakomeye rero n'umugisha kuba irabagira family TV ishuri uyu muryango tuza aho tuva tuzi naho tujya ariko urumva amahoro umuntu aba afite iyazinzira arimo yari ari uzi kuba mwisi utazi ngo ndavanga ndajya ni ikibazo gikomeye reka tuganire ku isomo riri hano muri Luka 10:10 ku murongo wa 25 ni inkuru iryoshye y'umusamariya w'umunyambabazi mwadusomera kandi yasome hari kuri 25 ngo ni uko umwe mu bigisha amategeko ahagurutswa no kumugerageza ati mwigisha nkore nte kugira ngo ndagwe ubugingo buhoraho naramusubiza ati byanditswe bite mu mategeko icyo yasangamo ni iki amusubiza ati ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose kandi ukunde na mugenzi wawe nk'uko wikunda saramubwira ati washoje neza no Yesu utyo uzagira ubugingo ariko washatse kwigira shyashya abaza Yesu ati hariya mugenzi wanjye ninde Yesu aramusubiza ati hari umuntu wavaga i Yerusalemu amanuka i Yeriko agwa mu gico cy'abambuzi baramwambura baramukubita barigendera mu musega ashigaje hato agapfa nuko umutambyi amanuka muri iyo nzira amubonye arakikira arigendera no mureba wahageze nawe abigenza atyo amubonye arakikira arigendera ariko umusamariya wari mu rugendo nawe amugeraho amubonye amugirira impuhwe aramwegera amupfuka inguma amwomoza amavuta ya Elayo na vino amushyira ku ndogobe amujyana mu icumbi ry'abashyitsi aramurwaza bukeye bwaho yenda idenari ebyiri aziha nyiri icumbi ati umurwaze kandi ibyo uzatanga byose birenze ku byo ngusigiye nzabikwishyura ngarutse noneho utekereza ute muri abo batatu ninde wabaye mugenzi w'uwo waguye mu bambuzi aramusubiza ati nuwo mugire imbabazi Yesu aramubwira ati genda nawe ugire utyo François nyirango isomo ry'umusamariya w'umunyambabazi ni isomo abanyedini bakunda cyane barikunda barikunda cyane kandi koko ni bugitse neza mbo Yesu ni bugitse neza impamvu barikunda iyo bamwe mu munyambabazi bahita bumva ko riri kubakurura ngo bajye gukiranuka ngo bagire neza burya ibiriya bikorwa by'ubugira neza byinshi uzi ko byinshi babyitira ngo umusamariya umusamariya kazi umusamariya w'umunyambabazi ngo natwe tuba abasamariya ariko nyine dukunze kuvuga yuko abantu biterwa na rinete babambaye yego rinete ngo rinete babambaye twayemeye ko za rinete tuzabisobanura neza yego uyu rero nuko umwe mu bigisha amategeko ahagurutswa no kumugereza ati mwigisha muri kimwe ndakujya ngora yarage rero numva uko interuro y'ijambo itangiye ya nkahita numva mwe mbwije cyane nuko umwe mu bigisha amategeko ahagurutswa no kumugerageza kuki bigisha amategeko bahaguruka no kuki bahaguruswa no kugerageza Yesu wahi kiri no kuba ngo umwe mubigisha amategeko aca bugufiya sibyo agira ngo yunguke reka umwigisha amategeko ahagurutswe no kumugerageza hano rero ntabwo yaca bugufi kuko urabona iyo wumvamo ibintu byinshi nk'ubu urabona ntibemeraga Yesu baramupingaga rero kandi bariya bigisha amategeko bari bazi ko ari abantu bakomeye muri make impamvu bagurukira kumugerageza ubu ni ikote ebyiri
urabona ko muri Yohana 1:16-17 bavuga ngo amategeko yazanywe na Mose ubuntu kuri bizanywe na Yesu Kristo. Yesu Kristo ibimuzuye n'ubuntu bugeze ku buntu n'abana b'Imana ni bahabwa bukura ariko ariko abanyedini bene Mose ni bubu icyo bakora ni iki icyo bakora ni ukuhagarara mu mategeko nyine icyo bakora ni ukurwaye bahagaze mu mategeko bamwe buzuye mu bari mu buntu bw'Imana abandi mu mategeko rero iyi ni intambara ihoraho ni nko kuvuga ngo ni uguhangana rero ni uguhangana uyu nguyu erega waca bugufi ushaka agakiza aha bahagaze wa mugani kandi akamubwira nyine hari ikintu cyo kuvuga ngo ariko Imana yategetse Mose Mose azaba mu mwirinde ikintu gisa nacyo kuri Mose abategeko none haje undi muntu ku ruhande uzuvuga ibihabaye rero ni ukumva ko ariko nama kamuntu afite autorite uburyo umuntu uhagaze mu buntu bw'Imana ko ubuntu ni karesi ni ubushobozi bw'Imana uriya muntu afite ubushobozi babonaga n'umuntu ari kubatwara populasiyo afite imbaraga ariko influensa isi rero kumuzaho nta kindi ko ari kumugerageza kugira ngo barebe ko yatsindwa yabere ko yatsindwa ngere inkubi ya 22 nkumva iyi introduction y'abanyedini ahubwo kumugerageza nkigisha muri kimwe ariko hano harimo ibintu byinshi ashobora kuba yaramugerageza ngo arebe uko atsindwa amuvire mu nzira no natsindwa oya natsindwa banamwotota abazi babandi bamurimbura nyine ariko rero bararindanye hari n'ikindi rero hari n'ukuntu bumvise amagambo yavugaga habanye na yabo bakavuga bati wapi hari n'igihe bavuga baturiya n'umuyobe ariko babwira amategeko ntashobora gutsinda ubuyobyo byo nibishoboka kuko umuntu bw'Imana umva ni Kristo gusa wamutsinda amategeko ari mu rupfu ubuntu bw'Imana buri mu bugingo ubuse bya ubuse erega deje no kujya kugerageza umuntu bwabyo Kuna cyo ni kibazo. Ese mugerageze umushaka hehe? Oya, nyine Satani se sinzi. Ah, ya Satani nyine. Yego. Mwigisha mpore ntengo ndagubugingo buraho. Nonyumvise. Ariko yewe Yesu nawe ni mwiza kabisa. Urumva wowe uhagaze mu mategeko. Sibyo? Ntushaka no kuzakiranuka. Yesu nguye ntabwo kuma kuzana mu buntu. Yagomba kumutsinda mu mategeko ati Yewe ngo nawe musubiza ati byanditswe bite mu mategeko? Icyo yasoma mu ntege. Icyo yasoma mu ntege. Fashe cyo zamuje ni kiza kabisa. Ese byanditswe bite mu mategeko? Iki ni cyo cya mbere. Hakuno mategeko urayazi byanditswe bite mu mategeko? Icya kabiri icyo uyasoma mu ntege. Ni iki? Baranzwa a iki ni cyo kibazo kinakomeye cyane mu banyedini. Icyo yasoma mu ntege. Amategeko ko ese urayazi ubwanyu? Ni ibikirenze mu mategeko. Ibyanditswe mu mategeko ubundi Francois ni ibintu 613 amategeko avuga kubahiriza gutunganya ibintu 613 ingingo ziri muri ayo mategeko muri iryo tegeko ingingo 613 ziraho ngaho noneho rero kuba zanditse nk'ingingo icyo yasomamo ni iki mbega n'ugushaka kuvuga ayo mategeko ya kugeza kuki kugira ngo abantu bumve neza icyo bivuga ya kumara igice we icyo yasomamo iki buri yasenze mu ishuri baje bubwize nk'isomo bakubwira ngo critically evaluate critically umba wowe critique sibyo injiramo sibyo urebe harimo iki ni iki wabona muri rusomo ugatanga igisubizo ugatanga umucyo wize ibintu nk'inyuguti shaka ibyo bisubizo wagera muri sosiyete hano abantu bavuga ngo icyo uvanye mu cy'applying muri sosiyete runaka ushaka igisubizo juste ayo mategeko ya mariki ya mariki ya mariki yakugeza kuki yakugeza kuki eh rero ya nibyo Faransa uriya ubundi mu byukuri amategeko yanditswe ngaho ariko Imana amaze kuvuga mu maro y'amategeko iravuga mu maro y'amategeko
nukugira ngo amategeko y'ishuri cyaha icyaha ngo amategeko yazebwa hanyuma kugira ngo ibyaha bigwire amategeko yazeye kugira ngo akamakosa kazibwe na abaroma 3:20 na 19:20 kujya bakamakosa kazibwe abari mwisi bose batsiri bo nubaza imbere y'Imana amategeko yatubaye polisi yo kutuha kujya ngo gena tugeze kuri Kristo twarabyize ubushize amategeko yaje kutwereka yuko ngiye no mari yacu yaje guhisha urupfu yaje kudusha yuko turiho umujinya w'Imana ko bireba ngo aho itegeko kuri abari umujinya w'Imana yaje kutwereka yuko icyaha kiturimo muri make amategeko yaje kutwereka yuko ngiye no mari yacu nta kindi nta tutakwikiza ariko Francois ngira ngo iki kibazo uramutse uramusukoze assessment bari kumvuga kumva sha ukajya mu banyedini bose ukabaza bari kubura amategeko atwigisha iki amategeko muyasoma mwiki usanga ibintu bayasoma bihabanye cyane n'umutima w'Imana bahita bumva amategeko nyine nk'icyubahiriza Imana izaduha umugisha yego ni muri ibyo bigisha ngo ni ubuhe amategeko n'amategeko gutika umunsi Imana zagukije. Ngo yamigisha bagahita bayihorota. Bagahita bayifuza. Iki kibazo Yesu yabajije ni cyo kibazo kigeganyije isi. Uramutse umenye ngo amategeko icyo tuyasomamo ni ugutsindwa. Ni ukudashobora gukiranuka. Ni ukudashobora guhagarara. Ni ukudashobora guhagarara imbere y'Imana ngo tuzapfe dutsinze. Amategeko yaje kwerekana uburyo twangiritse bidasubirwaho muri Adamu wa mbere. Amategeko yaje kudutsinda kugira ngo tuzakire Kristo. Uramutse ubizi gutyo. Baba. Nyine ubundi burokotse burokotse ariko icyo abantu basomamo ni ikibazo gikomeye cyane abantu basomamo basomamo gukiranuka imigisha ariko ngira ngo ubundi icyo twakasomye muri icyo ngicyo mu gukurikiraho biba 27 urabona uyu yaravuze ngo ukundishe Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose ni wa muntuzi uyasomamo iki yatangiye kuyaroza noneho we yafashe amategeko ari 613 arayarezima ayagira yayanda abiri aramusaba ati ukundishe umutima wawe Imana ukundishe Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose ibyo ni rimwe kandi ukunde na mugenzi wawe nkuko wikunda aba bayabiri fayitegeko siriza ni ryiza arayarezimye ayagize ari yabiri nase fa pamugane iri uyumvise bavugane umva ko amateka ryoshye kabisa ariko fa gukundisha Imana Uwiteka Imana umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose ugakunda mugenzi wawe nk'uko wikunda fa ibintu birashoboka ya none ntabwo bishoboka ubundi iyo urebye amategeko icumi amategeko icumi ari 313 iyo yarezimye usanga ari 10 nanga 10 iyo yarezimye usanga arangahe usanga arabiri usanga arabiri impamvu arabiri igice kimwe kigira gutya kiraza kika kireba umuntu n'uko umuntu kubona icyo kikareba umuntu n'Imana umuntu n'Imana aha rero ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose Francois yavuze ngo niba ukundisha Imana umutima wose ugomba no gutekereza kuri so no kuri nyoko no ku mwana wawe sibyo ntugomba no kwirebaho umutima wawe ugomba kuwutumbira Imana yonyine Est-ce que vous ne vous choquez pas? Je ne vous choque pas.
umutima wawe wose ntutekereze ikibi nuvuga ngo ngomana ngubare ngo n'ubyo uratekereje ntutekereze ikibi ikintu cyose kiri negative imana idashaka ntuzige byishyira mu mutima wawe umutima wawe ukaba uri ku mana gusa ese wundi ubutima ese wundi iki gipima cyapima umutima we yagikora ahubwo se umutima ugiye ukunda imana gusa ni uwuhe ni wa mutima birivuga ngo umutima w'umuntu warangiritse ngo gutekereza ku imitima yabo ni itangiriro gatandatu umurongo gatanu ngo gutekereza ku imitima yabo ngo ni kubi gusa iteka ryose none umutima wawe mubi gusa hari n'abavuga ngo ni mubi umutima wabo ngo ni mubi uhereye mu bwana bwabo niko imana yabwiye Nowa ngo ntiyagomeza irimbura abantu nyuma y'umwuzure ngo imitima yabo ni mibi uhereye mu bwana bwabo none umutima ngo ukundisha imana n'umutima wose ahubwo njyewe hari aho zitariya vuba mu mutima w'umuntu rusha byose gushukana ese umutima ushukana koko uzakundisha imana ute ntabwo bishoboka n'ubugingo bwawe bwose ubugingo bwawe hano buvugwa urikumva ni ya marangamutima yawe yego ujya useka ntuzigere urakara sibyo utekereza imana gusa muri make amarangamutima yawe yose imana gusa umwana nakubagana iyo urebe ku mana gusa muri make n'imbaraga zawe zose imbaraga zawe zose ibikorwa byose bigomba kurahira ku mana ikitwa energy yawe yose gisavinga imana ifaranga ryawe ryose bigakora ifaranga ryawe ni ukutambuka ni ukukaraba mba yewe buri murimo wose si byo kagana ko muri business yawe uyikore nta kantu gatoya buri kabaraga kawe kose Francois ubundi tutagiye kure ubundi ibintu bishoboka nawe bishoboka ibi ngibi bishoboka byashoboka mu gihe ufite kamere y'imana nk'uko Yesu yaje akambara umubiri we muri we akabasha kumenya ngo mbona bishoboye kuko ni imana kandi urebye Yesu nawe ntabwo yaje kubeza amategeko nk'uko hano bishaka niyo mpamvu uriya avuga ngo imana ngo yagaragaye ari imana mu mwuka kuko mu bigaragara ureba inyuma hari ibyo mu by'ukuri bavuga ati hano si ku Yesu umwana yego ku Yesu abantu ngo ni inguzu ntajya bibwende yavugaga pirato yavugaga ngo ngende mubwire iyo nguzu ngende mubwire iyo nguzu yahondaguye mu rusengero hari abafashe igitakubita mu rusengero hari aho bavuga muri aba nkuriya ngo ni umunyabyaha ngo banaho pagane ngo ni umuntu w'inzoga ngo ni umuntu w'inzoga ni ikiro cy'umuntu w'inzoga ngo urebye Yesu mu bigaragara mu gukena ko kwambara icyo turi kuvuga iga abavandimwe ibintu tuba tuvuga ni ibyo mu bwiru bw'imana mujye mwambara rinete z'imana iyo bivuze ngo Yesu yaje asohoza amategeko yose uko imana ibishaka niyo kamere yaje afite imushoboza gukora ibyo ngibyo ntabwo yaje gukiranuka uko isi ibishaka ntabwo yaje ameze gutya kumva nk'umutwe gutya ngo ntanyeganyege uri kumva sasa niyo mpamvu buriya nko kumva ngo gukoresha imana umutima wose n'ubwenge bwe bwose abantu bumva ijambo ry'imana be niba ubwabyo hari abo byijyana mu butayu hakavuka amadini yo mu butayu amatorero yo mu butayu urayazi ngo amadini ngo twemere ngo turi itorero ryo mu butayu ngo turi idini ryo mu butayu abantu usanga barumagaye ngo bajye gukoresha imana mu mutima wose n'ubwenge bwabo bwose n'imbaraga zabo zose reka mubwire rero Yesu yaravuze Yesu aramusubiza ati nshobora kumushoboje neza
nugenza utyo ugakiranuka n'umutima wose wose mu kwera kw'Imana n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose ukajya nkuteshwe n'agatoya ku Mana ugakiranuka ijana ku ijana mu bwenge no mu mutima na he ati iryo juru uzaribone hano rero hari ikintu kinsetse hano yaramaze ngo shubije neza ngo nuzanyije uzagira ubugingo Yesu yamubwije ukuri nyamara nibyo yamubwije ukuri uzi impamvu mvuze gutyo hari aho Yesu yavuze ngo numara gukora ngo ibyo amategeko yose yakubwiye bazahita uvuga ko uri umugaragu w'imbura mu mumaro ibyo ngibyo ibyo nibyo nibyo ku ruhande rumwe ikindi ibi ngibi nuko bitashoboka mu by'ukuri impamvu yaramo mbega burya hari igihe akubwira ibintu nawe ukamusubiza ko nk'uwihereye ku byo yakubwiye icya mbere impamvu yesu musubije gutyo ni uko umuntu afite umutima mubi udashaka guhinduka erega twese tubona hari umuntu ushaka kukubaza udashaka gukira yari uku kugerageza nk'uko nyine njyana uwo bambaza ibibazo bashaka kugerageza iyo ubaza ushaka kugira ngo ugerageze usuzume umuntu bibiliya ivuga ngo usubize umupfapfa ibihwanye n'umupfapfa siko bivuga n'icyo rero nashakaga usubize umupfapfa ibihwanye n'umupfapfa n'icyo nashakaga kugira ngaho nimba koko icyambere ntibishoboka uretse n'ubwenge n'imbaraga zawe zose gukunda Imana n'ubwenge bwose ntabwo bishoboka n'imbaraga zawe zose ntabwo bishoboka ariko ibintu bisanga biryohera iyo wakiriye kirisito ukakira umuntu uwukoreye ukamukuba kabiri Imana ikureba isanga byose babikemuye kuko bigeze kubaza Yesu ngo dukore iki kugira ngo tunezeze Imana yego ibi byose ahita bikurira mu murimo umwe dusomere mu Yohana 6:28 Yohana 6:28 baravuga ngo baramubaza bati tugire dute ngo dukore imirimo y'Imana arabasubiza ati umurimo w'Imana nguyu ni ukwizera uwo yatumye bari babajije iki mbere ngo dukore iki kugira ngo dukore imirimo tugire dute ngo dukore imirimo y'Imana bo bavuga bazanye imirimo dukore imirimo Yesu noneho ukumva kugira ngo atagendera muri ubwo buriganya bwabo kuko bashaka kuzana iby'imirimo ahita akosora abazana mu murimo we awugira umwe ya mirimo yari myinshi ahise ayigira umwe arango umurimo rero ni uyu nguyu ni uko mwizera uwo yatumye noneho rero kwizera uwo yatumye ni uko uwo watumwe yaje asohoza ya mategeko yose asohoza amategeko yose uko Imana yabishakaga iyo rero kumwizera uhita ubarwaho nk'aho wakoze ibyo wasabwaga byose ko Kristo yigeze gute yarabidukoreye ibi rero nibyo abanyedini batazi yakomeje gukwigira shyashyarya umunyedini hano urabona ashatse kwigira shyashya abaza Yesu ati hariya mugenzi wanjye ni wa mugenzi wawe uriya ugomba gukunda nk'uko wikunda nk'uko wikunda ninde ninde nakunda nk'uko nikunda ninde nibwo asubije ngo niho Yesu rero yahise amubwira kariya gakuru hari umuntu wavaga i Yerusalemu yego amanuka agiyeriko François uyu muntu kuki amanuka agiye i Yerusalemu agiyeriko kwijiri kubaze kwibaza byaba ariko habaye ibibazo byinshi kubaze kwijiri ko hari haravumwe na Yesu yarahavumye Yesu wagati ntaza uwongera kujya gute ni gute umuntu avi Yerusalemu mu nzu y'Imana akajya aho hantu hapo yeriko urumva uyu muntu François ni ishusho urebye ni ishusho ya Adamu uyu muntu mu byukuri ni nka nuko Adamu yavuye
mugiza bw'Imana Imana eh akaje kuba mu cyaha eh donc urabona ni nzira yo buyobe ni ukurimbuka eh ni ukurimbuka ni umuntu warugiye kurimbuka kandi kabwiye uyu muntu ntumwe nk'umuntu ni twese muri rusange muri Adamu wa mbere oyira ashushanya abantu benshi eh arashushanya nyo ku muntu yose mwisi muri Adamu wa mbere uburyo twagize gute uburyo twavuye mu nzu y'Imana twavuye muri Edeni twavuye aho twasabanaga n'Imana tukajya mu bwami bwa Satani ahavumwe hanyuma agwa mu gico cy'abamuzi baramwambura baramukubita barigendera bamusigashigaje agapfa François ahantu uyu muntu wavuye i Yerusalemu akajya ari kumanuka ajya i Yeriko aba bantu yahuye nabo uko yaje gukira ngo hari ibisabo byamukubise hari abarewe bamunyuzeho hari abatambyi hari umusamariya mwenyewe ine nkundede nkundede reka dusubikira ngaha tuzabibivuga mu gice cya kabiri yego turabayishiye hano hari bukomeye cyane mu by'ukuri aho uriya mwibone w'umunyamategeko wigize shyashya ni Yesu ariko disi ni Yesu yamuhaye igisubizo igisubizo cya buriya bwibone bwe sibyo igisubizo cya iriya myumvire mibi y'idini iriya myumvire mibi y'amategeko yari afite biciye muri cya kibazo yabajije nubwo yayihishyaritse yego Yesu byarangiye amushakiye mu igisubizo ni isomo rero reka tuzarebwe ubutaha murakoze cyane